Sinzi niba twumva uburemere bwabyo. Buri muntu yamuremeye umuntu we. Niba koko tubyize cyangwa tukabyizera uko, tukabimenya uko, niba yarakumenyeye umuntu wawe, uzi n'igihe umuntu wawe azazira. Imana buri muntu yamuremeye Buri muntu imufitiye umuntu we. Uzi impamvu mbivuga? Igitangaje, uwo muntu akenshi agenwa n'aho ngeze. Kuko Yewe, nyuma nibyo naje kwiga, naje gusanga Imana itakuremera azi nko kuvuga ngo ni fiacre n'akana kabazahura ku ngufu, ahubwo ifite ukuntu yaremye umuntu ku buryo ibw'intahamagara ibwina. Buriya uhamagara umuntu ungana nawe mo imbere. Ungana nawe mo imbere, ni ukuvuga? Uko umaze gukura, urwego umaze gukuraho. Mu byo kwizera. Muri byose, mu muntu wawe wese wuzuye. Ni nayo mpamvu nabonye ko urugo ni ikintu kinini. Icyo nabwira ngo ni ikintu kiri complexe. Uzi ko nshobora kuba narakujije igice cyanjye cy'amarangamutima, hanyuma ngakurura umuntu ujyanye n'amarangamutima yanjye, arwaye cyangwa amazima. Uwo rero agahita ahinduka wa wundi Imana Uwo yakuremeye. Niko mwita, kuko buriya umuntu wese, abantu bose babana se gusa nashingira ku kivuga ngo aba ni Imana, aba si Imana. Ariko ndaza kukubwira ikintu kimwe nizi: iyo ari iby'Imana, namwe ubwanyu ntimufite ubushobozi bwo kwitandukanya, keretse niba mutakiri kuyumvira, keretse niba mutagishaka kubana nayo, keretse mu gihe wisanze warakuriye ibidakwiriye. Bishobora kuba ngombwa ko mutandukana, kubera ko n'ubundi wahamagaye ikitajyanye n'igihe. N'abo twabanye nabo, kubera kutamenya ko hari n'abantu dukurura atari bo bakagombye kuba baraje mu buzima bwacu.